ziyavuga sirabindirimbo uri kumva ngewe kumva ndi 155 Bruce arimo progenia 155 ubwo rusana salimo nk'umuntu kira nje ni muri 155 AM Merodarimo Progenia 155 AM Roskana subgarimo nk'umuntu kira kandi ngo barashaka kuba ku muziki nyarwanda Imana yakunze bari mwisi cyane Imagine ngo Roskana koze ikosa rikomeye cyane ryo gutangaza kirya ndirimba ari muri Sunday Choice ku mwanya wa kabiri ku mwanya wa mbere nta n'umuntu wawurwanira niyo wagirute Umwanya arakoreye tutitaye ngo ibyo ko Kigali yagukoreye umwaka ushize akakwizeza ibitangaza by'abati wa Savage akakwizeza ibitangaza by'aba Diamond akakwizeza ibitangaza byahe tukugize imfube ku mwanya wa umwaka ushize watwemerera rubumu ibyo wadukoreye urabizi twimye indirimbo twima n'ubukwe birenza utwima n'ubukwe nuko dusonga kabiri ubudusonze umuntu tuza no mu bya mariage nabwo ushobora kuzayobora urutonde mu mfube umurengezi uko yawukoze nabwo twavugije induru umfube ku mwanya wa gatanu turasanga Uncle Austin uri imfube nta muhanzi n'umwe mu myaka ibiri ishize ushobora kuba wavuga ngo agize icyumariro mukura ku rwego rumwe uburinda Montez avuga ko yageze kuza muri Kiss FM yego no kujyana muri interview ni promotion okay niba ari ukugera muri studio byo na ibyo birumvikana twumva managers na fikira ari kuri imfube mu bikorwa by'umuziki ari ku mwanya wa gatanu imfube iri ku mwanya wa mbere mu managers uyu mwaka twa tuzi ko twitezeho ibitangaza mwa kushize wafashe kakana bakita nguki Alex Muyoboke Alex Muyoboke uri ku mwanya wa mbere mu mfube za managers muri aya mezi atandatu ashize y'umwaka wa 2023 tutitaye ngo urugutegura ibitaramo ni nawe urugutegura biriya bya decent sign and disco ku mugane w'urayi savani bikorwa byose ariko migenanye n'akazi ko ku managing uri imfube nta gihindutse uyu mwaka ushobora no kurangira utyo nta gihindutse utagize ikintu hindura uyu mwaka ushobora no kurangira ukiri imfube uyu mwanya ukagonganiraho n'uwitwa coach Gayeri Karomba nawe uri imfube kuko ni mushobora kuza ukitirira ikintu utari cyo DC TV Rwanda.